Ndacyari William the future ndagira kubabwira none tujye gukomeza nisi motivational speech nisi motivational quotes nabateguriye no uyu munsi rero kugira ngo mukomeze muzirebe ndetse mumenye nibyinshi bijyanye nazo no kugira ngo mwongere imitsi yo kubondera kuri bagret ngogera tujye gutangira ndetse nisi motivational zihereriye hano abantu benshi bakunda kutita ku bintu ngo bagaragaze ko ari ikintu bitaho ngo burya nibo ba mbere bita ku bintu ahubwo kuruta uko wowe wabitekerezaga. 90% ngabantu bandika ibintu batabasha kuba bavuga. Abantu benshi kandi ngo bakunda gukunda abantu n'ubundi abandi bantu nabo bakunda ari benshi. Abantu bakunda kugenda mu kivunge cyo gukunda abantu benshi. Uko uzakura ni kuzakunda abantu bake. Nino kuzagenda wizera abantu bake. Ibyo bishyira mu bwenge bwawe utangira kubitekereza kandi uzamenye ko burya abantu beza mu buzima nibo bakunda kubabara bakagira n'ibikomere ku mutima kandi uzibuke ko mu buzima umuntu wese uzifuza kugushyira hasi azajya asanzwe n'ubundi ari hasi yawe ntabwo umuntu kurenze yagushyira hasi kandi uzagishyira kanya hagati y'abo bantu bawe kugira ngo banze bamenye agaciro ufite kuri bo uzibuke ko kandi abantu benshi bakunda kuvuga ngo to be honest abo bantu kenshi bakunda gusubizanya ikintu cyo kubishya uzajye byibuka kandi burya ngo abantu bumva umuntu uvuga amagambo make n'ujye uvuga amagambo menshi nabwo abantu bazakumva izi ni inama nkugira mu buzima uzabikurikize si motivational quotes bana abateguriza ubwenge zongera imitsi yo kubaho ngo buryo abantu bavuga make iteka bakunda kuba ari abanyabwenge impamvu ngo nukubera ko bakoresha imbaraga nyinshi barimo batekereza kuruta izo bagakoresheje bavuga umunyabwenge atega amatwi kumva ngo abantu bafite ubwonko bunini cyangwa bugari ngo bakunda uko bafite n'inshuti nyinshi uzareke bari abantu bavuga ngo ngo uzabe wenyine ibyo ntabwo ari byo ibyo urubyiruko bw'iminsi hari siyansi ivuga ngo ubushakashatsi bwakuriye muri Oxford buvuga ngo aka gace mu bwonko bwawe ka prefrontal cortex ngo niko gafite kaba gafite aho gahuriye ndetse n'umubare w'abantu benshi kandi nanone ngo abantu bakunda kwirinda ndetse ibintu bibasaba ndetse gushyiramo ubwenge bwinshi no gukoresha ubwonko bwabo ibyo bintu abantu barabitinya kandi uzibuke ko gushimira bituma abantu babona kuri umuntu mwiza abantu bafite igisuzuguro cyangwa icyubahiro gikeya nibo bakunda gusebya abandi nubona umuntu ari gusebya ni ukubera ko n'ubundi nawe nta cyubahiro afite ashaka kukugira nkawe ukubesha abanyabwenge benshi bakunda kugira umukono mu bibi impamvu ngo nuko batekereza cyane bigatuma nyine ibyo bari bagiye kwandika n'ibintu byinshi byanga ngo abantu bakunda kuba ari bize cyane mu buzima cyane cyane niyo nakazi bafite bakunda kuba aribo bantu banezere kuruta babandi baba badafite badakunda kuba ari bize kandi burya abanyabwenge benshi cyangwa umunyabwenge hava akagira yirinda amakimbirane bisobanuye ngo ahitamo ndetse ntabwo ari ukuvuga ko atabatazi ibintu ahubwo amenya buri kimwe cyose ariko ntagire ikintu na kimwe avuga burya abanyabwenge nta kintu bajya bajya mu cy'amakimbirane ngo ntuzigere ukurikira abantu uwo uzakore cyane witeze imbere izo principle ebyiri nkuhaye zizatuma abantu bakwiriye mu buzima bwawe bazazamo usanga abantu bakunda kunezeza abantu birangira ubwabo bisanze ari bonyine kandi burya abantu benshi ngo bakunda gushakisha ibintu bisa nk'ibyemeranya n'ibyo ubwabo bizeraga bakarwanya ibindi bihabanya n'ibyo bishakiraga umubiri wawe uzatuma ugaragara neza inseko yawe itume nanone usa neza ariko ubwawe imyitwarire yawe niyo izatuma uba umuntu mwiza burya ngo uko abantu benshi bamenya ibintu bike niko batekereza ko bazi ibintu byinshi ibyo mu buzima uzabimenye burya kandi abantu bakunda kwihutira gucira abandi manza kandi bo ntibirebe ku byabo
ngo niko abantu bise bameze uzibuke ko kandi abantu ntago bajya batega amatwi kugira ngo bakumve rimwe na rimwe bagutega amatwi kugira ngo bagusubize gusa atari kugira ngo bumve ibyo washatse kuvuga kandi abantu ngiye batabashe kumva ndetse ibyo uri kubabwira rimwe na rimwe hari igihe bagusekera cyangwa se bakakubwira ngo yego gusa bakakurika ibyo uzabimenye burya abantu bahinduka kubwa impamvu ebyiri igihe bize neza ibyo bifuzaga cyangwa igihe bababaye cyane abantu bagukoreye ikintu ntabwo bazigera bakwibagirwa cyangwa abantu bagukoreye n'ibintu bibi hari igihe bagenda bavuga ngo nta nubwo bazana kubabarira kandi aribo banaguhemukiye ibyo uzabimenye kandi abantu ntabwo bakunda abantu babahanga cyane mu buzima ahubwo bakunda kumva umuntu ubashyigikiye mu byo bumva abantu ntabwo bazigera bibuka ndetse ibyo wavuze ahubwo bazibuka uko watumye bamererwa iyo niyo mpamvu rero kutita kuri ibyo bintu wakoze n'ibindi byinshi hari ubushakashatsi bugaragaza ko burya mukuru w'umuntu niwe ushoboye kugira uruhare rwo kugira ngo azakwereke ndetse azaza hawe anahaguhitishamo mu buryo bwiza kuruta ababyeyi bawe buriya ngo umugore n'umugabo bakunda kumva indirimbo zimwe abantu ngo bakunda gushobokana cyane n'umubano wabo ukamara igihe kinini kandi uzamenye ko abantu burya bakunda kwizerera mu gihagararo kuruta ndetse ubupfura bw'umuntu n'ubunyangamugayo urupfu nicyo kintu cya kabiri gitinywa mu bantu icyambere n'ikintu icyambere batinya ubundi n'ubwoba bwo kunanirwa no gutsindwa kandi uzibuke ko abantu bazaguhereza inama za mbere mu buzima ari ba bantu bafite ibibazo byinshi abantu iteka ntago bajya barangazwa ikintu bari kwitaho cyane ari ingenzi nta kintu kijya kibarangaza ntihazagira ukubeshya kandi ibintu byiza bizakubaho mu buzima bwawe nuramuka witandukanije n'abo bantu bakurwanya mu buzima ntuzigere ukurikira abantu wowe uzabe wowe ukora ibyawe ukora ibyo ukunda abantu bakuriye mu buzima bwawe bazizana n'ibyiza byose bizizana birashoboka ko umuntu wese atigeze avuka ari umuhanzi ari umunyabugeni cyangwa undi muntu undi muntu udasanzwe ariko akaba yaravutse ari umucamanza wo kugira ngo acire abandi manza ngo 80% ry'abantu benshi usanga bari kuvugira mu magurupu usanga barimo bari gutongana cyangwa se bari kujimaka kandi abantu benshi ngo bazakunda kugutega amatwi bakizera n'ibintu uri kuvuga igihe uri kubabwira ibintu byawe waciyemo kuruta ibyo uri kuvuga iby'abandi bantu baciyemo buri munsi uzavugisha ukuri kabone n'igihe cyo kubesha nuramuka ugiye kubesha abantu bazabyizera kuko bamaze kumenyera kuvugisha ukuri niba abantu batamenya ibyo ukwiriye batakubaha abo bantu ntabwo bakwiye kuba bari kumwe nawe ntuzigere ubyemera batazanagushyira hasi ibyo ntuzabyemere nkurikije ndetse The New York Times ngo 17% by'abantu benshi bicuza cyane mu buzima ni abafite tatuwaje kandi burya ngo umubeshi mwiza mw'isi abazi kumenya n'abandi binyuma byabo ukuntu bimeze niwe muhanga wo kugira ngo abamenye ku 6% kw'abantu benshi bafite ibibazo byo kwikunda bafite n'ibyo bibazo byinshi usanga bumva aribo bantu b'ingenzi ba mbere ariko nta n'urukundo nta n'imuhwe bagira muri bo ya yari buriya mu feature ndagira gukurikira none ukore subscribes n'izindi nyinshi ukore subscribe n'izindi nyinshi ziraza kuza subscribe ya nirukuruza magnet rwegende ndabukunda cyane cyane